nyuma dukomeza na stories dufite kuri uyu munsi. Umuhanzi w'umuswa ahisemo ni muri ya gahunda yacu kurera nke bahanzi cyangwa se ibikorwa by'abahanzi bacu bagiye bagira aho imyaka 7 ishize tukareba abashya twungutse muri imyaka 7 ishize. Ubu ngo twahisemo Chris Easy. Easy mavura muhisemo cyangwa se twamuhisemo kuri uyu munsi nuko ukwezi kwa 7 nk'uko imibare ya YouTube bigaragaza bari buze kubibona na badukurikiye kuri YouTube bari buze kubibona igaragaza ko ariwe muhanzi wacuranzwe inshuro nyinshi kuri mu mujyi wa Kigali cyangwa se wacuranzwe cyane muri uyu mujyi wa Kigali mu minsi 28 ishize ku kwezi kwa 7 gushize bivuze ko ariwe muhanzi wihariye uko kwezi kose mu gihe gito amaze atangiye umuziki ni achievement ibikomeye cyane nk'umuhanzi abagezeho ariyo mpamvu twasemo kuvuga ati niwe muhanzi twavuga vuga ko ari uyu munsi none akaba nk'umuhanzi w'ukwezi dukurikije imibare y'inyina YouTube nk'uko ibyerekana ko ndimo kubibona urabona ko Chris Easy ari uri imbere yagakurikirwa na Diamond Platinum zakurikirwa na Bruce Melody akaza bwiza undi ni Medi ndetse na Dynanon bwiza Chris Easy afite miliyoni 2,333,000 Diamond Platinum afite miliyoni 1,411,000 Bruce Melody afite miliyoni 1,023,000 abwiza miliyoni 1,221,000 Medi miliyoni 1,100,000 Dynanon afite miliyoni 1,000,000 ubwo ni views cyangwa se imibare y'abarebyi ariko hari abantu bashobora kuhita bumva ngo Chris Easy yarushije Diamond ate ni mu Rwanda ni mu Rwanda muri Kigali yego abantu bareba ibihangano byabo mu mujyi wa Kigali location ya Kigali ibihangano biri kurebwa cyane muri Kigali umva ko afite miliyoni 2,300,000 ni imibare kuko tuvuye muri Kigali imbonye ashobora kuba rusha tugeza Kenya n'ahandi umva iyo ugiye kureba imibare cyangwa se ushaka kureba chat za YouTube cyo location kugira ngo birebe neza hanyuma n'ujya kureba n'umuntu urimo zacurangwe cyane mu minsi 28 ishize ubwo n'ukwezi kwa 7 turimo kugira tugarukaho uraza gusanga Chris Easy nanone ari buri imbere n'indirimbo ye Sokoma niyo acurangwe inshuro nyinshi zijya kuri miliyoni 1,400,000 igakurikirwa na Ogera ya Bwiza na Bruce Melody imaze gucurangwa inshuro zijya kuri 8,890,000 igakurikirwa na Moromita ya Gadi ifite 77,770 kurikirwa na Mirele ifite 1,600,000 hanyuma akaza Sowe ya Bruce ifite 1,600,000 akaza Jugumira ifite 1,600,000 nayo hakaza Dynanon indirimbo yitwa Manota iri ifite 1,500,000 hakaza Kosho iyi ni indirimbo ya Dramati yakozwe na Rio Beat mu Country Records imvura kuri yacurangwa cyane i Kigali hakaza Vesina Dorcas indirimbo yitwa Nema Shots ejo bundi shyashya bigaragara ko izabacaho amaherezo iyi ndirimbo ubwo niba niyo mbona imeze nabi cyane ubwo indirimbo ya nyuma ni Golo ya Pasi Kizito ngo ni indirimbo 10 nava kuzacurangwa cyane mu kwezi gushize ubwo bigaragara ko Sekoma imeze neza cyane ko umva niyo iri muri 1M mu kwezi kwa 7 gushize so Chris Easy ubona ko akomeje kugenda neza cyane nyuma yo gutangira umuziki aho utangiye ari umuraperi ariko akaza guhindura ibijyanye na muzika akahita ironja bitewe na management yari amaze kugira bwo atangiye gukorana na GT Business Group akorana birangira amubwiye ati reka turitemo kuririmba kurusha uko twa waba uri umuraperi muziki we yatangiye ari umuraperi muri mu kitwa iri ari kumwe na iyo beat hari undi musore bakorana gaya niyo gizi na cyo nyamwibuka niyo ari ututoni sinibuka neza izina rye so batangiye abaraperi bakora ututoni bakora indirimbo nk'indwi indirimbo yitwa Surabizi mwana yibonye cyane mwabonye uje ari yacuranzwe cyane bijya naho i Burundi naho basa naho bayikozeho bayisubiramo hanyuma mu ndirimbo za navuze zacuranzwe cyane mu kwezi urumva ko harimo za Chris Easy ni uyoboye muri uyu mwaka ko ubona ko bimeze neza cyane tujye kurana mu myaka yashize cyangwa se mu gihe cyashize nabwo ntabwo yaburamo muri top 10 bigaragara ko Chris Easy ahagaze neza mu bijyanye na muzika ye mu gihe gito amaze na atangiye guhera muri guma mu rwo kugeza ubu twavuga ko ari umwe mu bahanzi 10 mu Rwanda nyine bahora on top cyangwa se batrending kandi nyine bahorana n'ibihangano bakahorana n'akazi bari branded neza bafite uburyo ibikorwa byabo bimeze neza cyane ku isoko y'imbere mu gihugu kandi banagaragaje consistency kuguma muri top kama ku muheto nta na rimwe bigeze yigeze yacika intege cyangwa se ngo asubira inyuma ho gato ahubwo yakomeje kugenda akora abe ibihangano abe gukora indirimbo nziza ariko akaba n'umwe mu bantu bakomeza kugenda bakora mu buryo bwihari nta EP n'imwe arasohora nta na album, nta singles gusa ariko umwe mu bantu bamenya gutagetinga public ye akagira timing nziza cyane kandi akamenya n'igihe akorera ibintu bye ntabwo uzamusanga muri featuring ibonetse yariyo yose
arabizi ko yamwangiriza nta nimwe kandi indirimbo kuva yaza ari gukora amahiti gusa ni jugumira ni featuring ni jugumira umva ndi kukubwira ntaga fa kujya muri club yose abonabo areba kora bizafata ntaga yo kora bizafata ari bifite umumaro ari bizafata nicyo ndi kuvuga hanyuma rero uyu musore akaba umwe mu bantu bakomeje kugenda bagaragaza imbaraga zidasanzwe ndetse umwe mu bantu bamaze no kumenya stage abe mu bitaramo byo byazengurutse igihugu bya iwacu na muzika abe mu bitaramo watumirwamo bisanzwe hano mu Rwanda ni umwe mu bantu bakomeza gushinga imizi kandi bagakora bimwe mu bidasanzwe muri iyi industry ndibuka yazahuye bwo ari mu iwacu na muzika yagiye yambaye nk'abanyeshuri yindi basoje kaminuza nyine gatuma n'abantu bangwa bakwibona mu yezu cyumbi cy'ubumenyi agomba kugena isanisha nabo bantu bagiye kumureba kugira ngo niyo nkuri korwe kuko stage irategurwa si ukuvuga ngo uraririmba hiti gusa ahubwo ukugaragara pianist biri mu bituma abantu yaba kureba yaba abashoramari yaba itangazamakuru bahora baguhanga amaso bagoza maso cyane ubona ko Chris izinyine yageze gutya nanone ikindi kinakora mu burijyanye na videos cyangwa se amashusho yakora abona ko harimo umwihariko utandukanye n'ayandi tusanga tumenyereye kuko n'ujya kureba indirimbo zakora ziri harimo montage menshi kandi ubona ko byakirwa neza n'abakurikira muzika nyarwanda ubona ko nyine amaze kwiga neza icyo kibuga ndibukajya gukora indirimbo nka sekoma yari afite ubwoba Inafite ubwoba kuri rero sekoma icurangize uburyo atarabegerewemo nka krisisi. Buriya se uzikose ko bari igitekerezo cyanjye. Uti gute rero tubwire. Ngiye hano twicaranye hano rwose. Tubwire rero wabizanye gute wari ugiye kumubambisha kambivuke. Ya naga ari kumubambisha. Twari twicaye ahantu. Hashize iminsi birasekoma ni imaze iminsi maze igihe kinini ibyo ndumva noneho ndamubwira nibyo muri gusohora amahiti nicyo gena yindi kumwe nari kumwe na junior n'abandi bantu mumaze iminsi musohora amahiti rwose ariko ari mu mujyo umwe ubona ko nyina ari yanjyana imenyerewe iri aho ngaho ni stop ni edeni ni nana ni Chris izi nyine maze mvuga tumenye ko ari izi mu buryo bumwe ha urazumva ukamenya ko ari izi abwira nti ni muhindure gatoya kuko turebe niba abantu badakunda hit kuruta uko bakunda Chris izi muhindure aba ewa junior we ntiyanabyumva barati nago wava muri jugumira ngo nigeze kuvugana nawe arambira ati ndiribo ndiribikoje urenze sanye kuko ijya no gusoka yaje ni cye message ati ngiye gukora ibintu wabwiye yaro gutera igiceri ni tabyari nyana ya byayi kimasa izi yaraje ni cyati mfite ubwo ari bwo gambere mu buzima mfite ubwo bankubu ngubwo gusohora ibintu akenshi umuntu atayagije ubwo gutandukanya kugira inje muntu bishyashye ndamubwira nti mureke kuko icyo gihe nabahaye urugero ndababwira nti aka kanya gufata ngenzi ukamukinisha filime ari umupaste ntibigira meaning ubona rwose bitajyanye cyangwa se ari gukubitwa n'umuntu ubonetse umunyantege nyuka mutumira yabaye umugira neza yabaye biriya yari mise impano ye yari mise impano ye ariko mufate style yanyu nimukomeza muri ubu buryo muzaba muri mise kariyeri ya Yiza yego muzamura avuze ati yavuye muri hip hop itajya muri ibi ngibi birakunda ariko ntago azaba ari wa muntu wo impande zose se ni wa muntu nitugera yenda mu turirimbo yenda tuvuge n'uburyo yatumiye yenda muri Marriott yo kuririmbira abantu bari kwifatira ifunguro icyo kirakazaba gihombye n'urugero ntanze avuga nti muhindure mwe kumujyana mu mujyo umwe ariko kuyisohora cyakuze cyo nanjye nari mfite ubwoba ndavuga nti nisha bazavuga ko ari njye waboheje ariko umuhanzi ushaka kurema isoko ry'abantu batandukanye ntago aririmba ibintu bimwe mu myaka itanu yikurikiranye ngo abihameho cyangwa avuge ngo arametiriza kugenda bamuzi wenda ni nana ni edeni ni bana ni mashu ni ngombwa ko agerageza amahirwe nubwo atagira fan base nk'iya ibihangano bya mbere byabanje ariko hari abantu bashya yumva bafite umumaro ku buryo banaruta n'abantu urebe uburyo banabwo yajyanamo umuziki uzasanga aririmba indirimbo ishobora kuba hita akarimba indirimbo ya true story akarimba indirimbo y'agahinda akarimba indirimbo nyine ku buryo utamitiriza ngo ubuhanzi bwa banabwo wabusobanura gutya ni nako nagize agomba kuburaninga umuziki ku buryo
ntekereza ko akwiye no kwinjira muri fase yo kurimba indirimbo za true story ku buryo yandika indirimbo ishingiye ku nkuru yabayeho nkuko twagiye tubona indirimbo zitandukanye z'abahanzi batandukanye zagiye ziba zishingiye ku nkuru umva ukumva ni inkuru yabayeho nazo zirafasha inkuru indirimbo zishingiye ku bintu bitandukanye bihari nazo zirafasha n'uburyo bwo kubranding umuhanzi ku buryo azisanga muri buri bantu bose bari bakonsuminga umuziki irafasha cyane So go oni krisizi cyane none kindi kintu afite cyane kihariye nuko indirimbo zusanga zikumbwa na bose kuva ku bana bato kugeza no kubakuru si kintu buri muhanzi wese agira ikindi afite uburyo bwo kwamamaza ibihangano byiwe butanuka nubwo abandi bahanzi basanga we na Juno na Junior bafata indirimbo bakayigira yabo ku buryo bayikorera promotion aho wajya hose ugasanga kwa ko video nyine ni challenge fandi ubwabo yenegeze kubona afashe mama waramuhetse afashe mama waramubyinye June bagiye kuri moto nyine bakora abeshe mama kwari imanzi bazi promotion ikeneye muri aka kanya bazi promotion cyane no kuba bakora badahindura ikipe bakorana nabo uzasanga babyina aho bakora audio video ari editingira rimwe na rimwe Sami switch aka ya kipe yubatse kuvaje kugeza ubaracyari kuva gitangira ugasanga diranika bakani bari ujya gushaka location cyangwa afite aracyahari nyine kubaka ikipe birafasha cyane mu kurastinga muri kariyeri kumuhanzi So Rukundo Christian rero yatangiye urugendo rw'ubuhanzi cyangwa se ari umunaperi akaba yaragerageza amahirwe mu rushinga atandukanye muzwi yanyuze muri cyitwaga talent zone mu mwaka 2016 icyo gihe twabaye marito icyo gihe video mukunze kuyibona inshuro nyinshi cyane icyo gihe yabaga mu itsinda ryitwa Okutagonzo yabagamo aririmba ze bagiye aririmba indirimbo nyinshi zimo yamwe nkitwa Uzikusetsa Yoza mungu sura vizi Ndi bana waini ni jane Uvimeko ya datu mye azamu kachane Unde tanyo kuwa na giti business group Echo jie yaje kumukuriri Chira kache kukura mashusho Na gara jie ngumu hansi Yanga saje kumukuriri ngumu hansi Video director So bila njabu wajie mima rikome chane Uvungu warachari kumge nubwo aje navuga makuru menshi avuga ngo barango nago bashiri kumwe ngo batandukanye ibyo niba muri showbiz niba muri showbiz nago byaburamo ikindi kuri Krisizi buriya numwe mu editing ama video ku buryo busa nkaho ari ubuhoro bwa Renaissance video za Renaissance urya editing yazo ni Krisizi uzikora n'ama video menshi cyangwa se yaba bitanduruka Krisizi ya editing kara collection akaje gushaka ni director C nuro kwa Christopher bari kuzanamo mushyashya muri ya ni wa mumuntu na Christopher ari ku bundi editing ya ama video ameshe ayiwe ni ubikora editing ikarangizwa na director C kuri kara collection na kara grading ari kwizari nesane nyinshi buryo aramutegeza ni afite akazi kenshi aramutegeza ni kumukora editing cyane ona ko tafite ikintu kimwe cyo nyine kigene na gahambi nago arambirije ku muziki gusa video wazana amafaranga n'umuziki wahagarara n'ibindi yabikora bikamutunga Krisizi ameze neza cyane hanyuma cyangwa umuntu ashobora kwibaza se nyuma yo gukora ibi ngibi dore ko iyi ndirimbo ijya gusohoka namubonye avuga ati ibiro dinasohora indirimbo ati iraza gushya ati iraza kugenda gute kwari indirimbo mbere ya Grand Frere yari gukora amakuru kandi ni sawa cyane na byiza cyane kandi urako na melodie nawe ubwa bikubwira ati nabazibeshye ni ikintu cyo kubose nyine babyakira mu buryo bwo kuganira ko ari kuganira muri imyaka ijana iri imbere cyangwa se mu gihe kiri imbere nyuma yo gukora indirimbo nk'iyi nka sekoma abigerageje akabona birakunze ikaba n'indirimbo ye yo buri kwezi kwa karindwi nk'uko twaza tubigarukaho ubu ngubu Krisizi na management ye barasabwa ikintu no mwa mujyo kugira ngo bakomeze bahozeho barabikoze birakunda bakoze indirimbo nka faster nini bakora Eden bakora bana iba nini cyane ni yashafa ariko bahitira Krisizi cyane so babaze gukora ikintu no muri imyaka irimbere kugira bakomeje wa murongo wo guhozaho hagati yabo ikintu cya mbere ni discipline kandi ibyo ntekereza ko bamaze kubi maintaininga kandi bamaze no ku maintaininga public bamaze gukora bakorera ikintu cyabyangiza hagati yaba bombi ni igihe bombi umwe yavuga atari kuburi yuzu kuri njya ni hatazamo akantu ko gutangira kuvuga ngo utwara menshi kundusha cyangwa se wowe bigenda gutya kundusha ibintu bizagenda neza kuko reka nkubwire ikintu cya mbere cyica abanyarwanda ni inda nini
gutangira gutekereza ngo ariko buriya ngo kuko kuki ngo wowe utwara menshi kundusha cyangwa se ngo kare nge wazanye kiraka cyane abantu bagwa kujya mu matwi bakavuga ati ah ngo ariko buriya muzika ya mafaranga ayakujya wayatwara nyamara ukirengagiza akaza gukorera mu bana muri studio mu muri kumwe ahantu hose hanyuma we ibyo bikagutwara amaranga mutima aho gutekereza ku myanga ariko ubundi kakaze wa mugani ya mafaranga nkorera avahi kansuze ba New York Bahiye kuri amujamba ne muri iki kinyeshana wafutwe cyagure niyo bosco mu byuko akakanya wayandushaka bari nsha amubwira hano ninde utari umunyarwanda muri cyane twabyumvise buriya niyo bosco n'urugero rwiza rwa buri muhanzi wakagombye n'urugero rwiza rw'umuhanzi bwiza n'urugero rwiza rw'umuhanzi Chris Easy ngo baramuriye n'urugero rwiza rw'umuhanzi undi uri ahantu heza ninde dufate bwiza undi ubwo ni Juno inde Juno kwa Nando dufate sizuko nta muhanzi buryo ugira management buryo afite harya baraperi baraperi se baraperi ko bihiriga Kevin aba ukwitwa manager yitwa nde yitwa Shema aje ubwo Dani ari kumwe na Faizo Dani Kevin aba kwa Shema manager ari kumwe na Faizo hanyuma ubuhabwiza bakwaniza bit no kwa Faizo ni nduri muri management ra Bushari nta manager gi neringabo kwa Kerema ndusi muri management yo nameze neza management ubwo nawe ya nawe ntago yakora amakosa yo kuvuga ngarajya guserera ngavemo kuko ameze neza cyane undi ninde mwagacwana abakobwa harya ntabanze kazo bakobwa dufite bafite management abakobwa se ari da Marina nta manager gi Marina ari wenyine ari wenyine undi ninde ra ari kumwe na Iva muziki oya muri ase wari Iva muziki ze uya none se bivuze ko ari kumwe se mu bikorwa by'umuziki aramufasha agenda amuba hafi ba na na France amuba hafi ba rero ze ndibakora nani bona ko ibintu nakoze bimeze neza angiye guca umugano utari sawa ejo no umugano Ejo ze gazagadura urumva ibabarijwe urabona yo nta bariya nta kintu mwafashe undi venke umwe yarazi ko ari cyazamara undi basanga ntago byakuru umunsi wo mu Rwanda urenze mayindi y'abantu batawuzi cyabatawubamo cyane Ivan ni muziki yarazi ko azifashisha Marina bigakunda ariko yasanga akabasha kugira hashaka penetiti soko akarifata bonye ko ntako atagize ama miri mixing aho byagenze gutaya inkundo barabanye bigenze gutya ariko nako nta musoro byatanze muri mu musaruro Marina nawe urabona ko ari mari rya kimara nyine urabona ko ntago ari kwipozisiona nk'umuhanzi kazi wakabaye ari Marina buriya nuko ubirebye neza ubibonebye neza ubona ko nyine nagabayeho yishimye reka Marina arababaye ntabwo nagabayeho yishimye kuko ngo hari gira imwe umuntu azica undi uri ukiya poste kuri Instagram kuki umuntu abaho gutya urabona Marina kakini umushora mayi nagabayeho yishimye pe kurumva umuntu avuye kwa kwa reka tuvuge kwa Austin Navayo ajya kwa Badrama Badrama ni lebo nini yamukoriye nawe binini kwa ikigera afite amafaranga menshi yani bigaragara buri wese icyo ashaka cyo cyarakibonaga urumva icyo cyose ashaka yari tagakibonaga Miss Marina ariko ubu ngubu kumbuye Marina kumbuye Marina Marina wacu ari none ibyo bintu byose amaroni ubu ntabyo arimo kubona amaroni ubu akimuri akimuri 1k yarameze neza social media zakijije ngo payas yo yes eh bucya YouTube bahindura ama password ati reka mbyikorere ngo bora pass yarakuriye byara niba muri none rugeze ubwo hagara kwitse na Davido kuri muri Kankigaya mu gitaramo na Davido stage zimwe amaroni wajyaga za Uganda wakoraga indirimbo ba Shadibu bagakangarana ariko imana ntiyagiye imana aracyayifite sawa nta n'indirimbo cyazikora sawa ruzi haburiki umuganura mu aburi koko kumuntu abuzi koko kwa payas umuziki se barawuvuga ko bawukora kugiye kuba nka odi nka furuga kuri iyo uyikora imyidagaduro ntabwo bayivuga barayikora
So is it reka tubushimire cyane cyangwa se ibyo natakomeza tsinde ibyo ukora imyaka 5 rege navuga ibintu bitatu cyambere mvuga mu buryo bufatika nuko muri imyaka tujye kwinjiramo cyangwa se faza tujye kwinjiramo yakubaka fan base ku buryo ashobora kugira igitaramo cye agaseringa agacuruza ubwo imyaka agezemo niyo kubaka fan base fan base riri ku buryo niba ari 5000 abantu 1000 bayigura niba ari 2020 bakagura niba ari VIP party y'abantu 1000 kwinjira 2020 akabona abantu 1000 kwinjira 2020 iyo fan base ririra pana kuvuga ngo abantu baje guhurura indirimbo kunyine ya trend cyangwa se itwika cyatwonye kuri challenge kuko indirimbo zirazifite zinini nazifite ni kimwe cyakabiri no kugegeza kuvuga ngo noneho mu Rwanda naragerageje gukora makora bumeze neza n'amahiti shobora noneho gutangira muri aka karere kwinjira mu bahanzi bakuru nkuko twabonye bavugiye ibintu kabisa kwinjira mu bahanzi bakuru nirinze kuvuga ngo kuko umuhanzi international ibyo ntabwo navuga ntano nzabisaba mu Rwanda ntawe nabisaba nabambaye imbabire gute kuvuga ngo umuntu international ntawe nabisaba kubera iki ibyo ntago igihe cyabikiraje oya navuze kuba nimura yakwibona mu bahanzi muri aka karere ushobora kujya muri Kampala na hoteli ari umuhanzi munini ibyapa biparitse I Kampala akaba yajya muri rwobo cricket ovo ibya paperitse akaba afite abandi bahanzi baje ku backing ari we mukuru akaba yajya mu stade za Uma ground show hari The Ben yateramiye ari umuhanzi mukuru I Burundi akaba yajya kuri za ahantu guperforminga ari we muhanzi munini za Kenya naho nibyo mu myaka 5 ibyo bigezo bizabihagije ibya international ni byanyu ibya international akumva yageze international mutse bikoze kurumva naramuka koze n'izo ngizo ndimbo kajirayo kuko ho mu karere na club afitemo na club afitemo nujya kureba muri ndumva na ifite no muri Afrika na ifite indes ndavuga Chris izi ko tumu tuvuga so Afrika se rega buri hari ari ikintu abatagomba kwitiranya ubwo ngo ashobora kuba afite fan base hano mu Rwanda naye ataray maintaining 100% ntago ibyo ngo ese ndatrimo tuvuga tuti reka nabona abantu 2200 ikindi cyakabiri akaba afite amahit mu byukuri ariko indirimbo ze nyinshi zigomba ku donc agomba ku ari za ndirimbo za hit za kokanya adafite za ndirimbo za hit zibihe byose nkuko akakanya wakwicara kumva karamata yamedi cyangwa nta wamusimbura cyangwa se nta wamusimbura umwana w'umuhanda indirimbo nkizo cyangwa umwana w'umuhanda indirimbo nkizo ngizo ibyo bintu nabyo bisaba igihe I timing iyo amaze gufatisha ibyo winjira nibyo winjira kuko ubu ngubu bigaragara ko nyine amaze kujya urwego amaze kugiraho ubugisigaye no kubaka iyo fan base akavuga ati ninshyiraho abantu banje 1000 cyangwa se n'icyo 20 abana 1000 ndi ubabone byo byagenda kose kuko namaze kubaka cy'abantu b'abakecuru n'abasaza nzari imbiki niba tusha ku mutima apana wenda guhora muri ari nago guhora iwacu na muzika campaign nyine guhora bya bintu bya rusange ku buryo ushobora gutumirwa mu karuri k'abantu 20 bagwa miliyoni 15 n'ari abantu bakuru bakomeje no kurikira mu gito ya kirimo abantu 10 bange ariko kikagoye amafaranga arenze yo gukura muri arena ubwo ibyo cyo gomba gukora muri imyaka 5 cyangwa 5 cyane yababikozemo birashoboka cyane 5 ni nyinshi kuko ibi ngibi turi kuvuga yuko mu myaka 2 guma mu rwo kugeza mu myaka 2 ishize yabikoze mu myaka 2 ntagi itanu iri imbere bya munanira kubaka ibyo turimo turavuga kano kanya kuko ari muri management nziza amafaranga nibiraka barabibona bafite igikundiro amapublicity barayabona ibyo bindi birashoboka cyane okay so ngo yari Chris Easy cyangwa se Rukundo Christian nkuko bamwe bakunze kubigarukaho cyane ubu ngo n'umuhanzi kadufite w'umunsi akaba n'umuhanzi urebeye ukwezi kwa karindwi nkuko bamaze kubibona bitewe na chat za YouTube nkuko zizerekana akaba ari umuhanzi acuranga cyane muri mu Rwanda cyangwa se mu Rwanda ushyize kuri lokasiyo y'u Rwanda kuri urwo rubuga rwa YouTube nkuko twabigarutseho kwenye tumubwire ngo felicitation hanyuma nyine akomeza atsinde atera imbere cyane atsinda kabisa